Mwaramutse neza igitondo kiza abakunzi ba Claire, abantu mukunda guteka, mukunda kurya neza. Uyu munsi ugiye guteka, turi kugenda tugaruka ku byo kurya byacu gakondo. Abantu benshi baba bizi, abantu benshi mutanabizi. Njye nashimishwe ndi na video y'umushogoro, uziko nabikoze bigezo, mbona murabyishimiye, muranabikunda, munanyigisha n'ubundi buryo bwiza nakoramo umushogoro ukaryoha, nzanabigerageza. Nk'abantu bavuze ngo bashyiramo ubunyobwa, ntabyo nzi, ngo harimo ibishyimbo ngo nibwo biryoha, byose mfite ibishyimbo se sinahinze, byose nzabigerageza ndebe koko biryoha. Kubera ko umushogoro ni imboga tudakunda kurya, kandi buriya buri mboga zose ziba zifite intungamubiri utasanga mu zindi, buriya dodo, umushogoro, bitikatika, sijui nini na nini, byose biragenda bikagira aho bitandukanira. Uyu munsi tugiye guteka iki? Tugiye guteka amateke. Reka mbahe na story. Uzi ko ndi amateke nta myaka ibiri irashira, ibiri itatu ndi amateke. Ni ukuvuga ngo story ukuntu byagenze, niga mu wa kabiri primaire, mu wa kabiri primaire, ubwo urumva sinafite nk'imyaka se nk'irindwi cyangwa umunani, kuko nize neza nuba ari hafi aho ngaho nk'irindwi gutyo cyangwa umunani, kuko twatangiraga dufite itandatu irindwi gutyo hafi aho, simbibuka neza. Noneho njya kwa onkere wanjye ku Kibuye, nshuje abantu bose bari bankurikira bari ku Kibuye, ahantu hitwa ku Mugonero, ubu ni muri Karongi, yewe ntabwo akiri Kibuye. Noneho bateka twa duteke dutoya, se batwita gutera, sinzi ukuntu batwita, muze kumbwira muri comment ukuntu twa duteke dutoya dufite akabuno k'umutuku batwita. Utwo duteke rero baradutetse, badutetse ndayarya, umva arankarata muhogo kuva kuri iyo myaka kugeza muri iki gihe, nibwo navuze ngo ntabwo nzijya kurya amateke ibintu bikaratana gutya, ndabikatira. Nyuma rero ejo bundi, kuko njye nkunda imyumbati cyane, nkunda ibijumba cyane, nkunda ibishyimbo, sister arambwira ngo se wagerageje amateke bakayateka, sinshake no kuryaho, ndavuga nzarya ibindi, ntabwo aya mateke nzayarya. Noneho rimwe arambwira ngo ke wowe bigerageze, yari yatetse aya bwayisi bino binini binini, ngo yariye n'udasanga aryoshye kurusha imyumbati ongayi, kuko imyumbati ndayikunda cyane, ndavuga reka reka nta kintu cyaruta imyumbati, reka ngerageze. Noneho baguze n'ikivuguto batetse, umva ndarya nabyo ndaserebura, ndavuga what, kuki mutambwiye? Arangije barambwira twarakubwiye inshuro nyinshi, ahubwo wanga kutwumva amateke araryoha. Kuva icyo gihe nibwo najya kumbwira sister tuteka amateke ryari kuri meni, kuko tugira meni y'icyumweru, kuri meni tutanya kujya turya amateke kabiri mu cyumweru, urumva kubera ko nayakunze. Rero hari ukuntu sister nyirese yateka, nibyo shaka kubera ukuntu wayateka kandi bikoroha bikagira vuba vuba, uyateka n'igitunguru gusa, kwa kundi bateka imvange nazo buriya nzazi batekereza, kuko narabatekera imvange kandi mwara zinsabye imvange, mfite ukuntu zikaranga zikaba bon. Uretse bya bintu byo kuvuga ngo gurakiramo inyanya, sinzi njye abantu bakunda bitandukanye, sinkunda imvange zirimo inyanya, n'amateke turayakaranga dukoresheje igitunguru gusa n'amavuta. Reka nkwereke rero ukuntu wateka amateke y'amabwayisi, ubundi urebe ngo biraryoha. Aya ni amateke rero, ni ibiro bibiri, ndakata buto buto, ni bwayisi akatari buto buto cyane, kuko yari binini nabwo simbikunda. Turafata rero isafuriya dushyiremo ya mateke, nubwo tuba tugiye kugereka ntabwo umuntu abanza kugira gute gushiramo amamiminwa cyangwa dushyiramo ibishyimbo ako kanya, ndaza kuza kwereka igihe dushyiramo ibishyimbo. Ubwo rero tumaze kugera gute kuyashyiramo, ndacana ngashyiramo n'amazi make, ndaza kuza gushyiramo amamiminwa ndetse nshiremo na n'ibishyimbo nyuma, kubera ko bihita bishirira munsi. Nshyizemo amazi make kuko ndaza gukenera amamiminwa, nimbona byabize ubona ko amateke ari hafi gushya, nibwo ndi bushiremo amamiminwa. Nta nubwo n'umunyu ushiramo nonaha, ndipfundikire mbyihorere, bishe. Hari ikindi kintu nibagiye kubabwira this way, amateke ntabwo yapfundikira ngo urumye, ameze
iyo yapfundikiye gutya biba nk'umuceri birabira bikameneka urapfundikira reba nk'ubu yazamutse urapfundikira ugapfundikira hafi gutya iyo upfundikiye gutya nibwo bari byiza n'urugo bimaze kubira nibwo njye gushyiramo n'umunyu kugira ngo ashye umunyu winjiremo neza dushyiramo umunyu ubundi dupfundikire kwa kundi agace rwose tubyihorere kugira ngo ataza kumeneka amazi hasi ubundi reka shye nayo ndagushya niwo shyiramo iminwa nkanagereka ibishyimbo bimaze nk'iminota nk'icumi biri kubira nibwo nshyizemo amamiminwa ngo ni amamininwa murajya kujya munseka mumubwira ikinyarwanda sister naho hora ansubirishamo amamininwa ego kuko waraminire ntabwo wamimima mana we ikinyarwanda cyanjye amazi abira ikaka gakaraka ntabwo uri kubibona ko kaka tugiye gushyiramo ibishyimbo ibishyimbo bituruka njye sinkundamo ibishyimbo byinshi tubireke bishye uzateka kugeza igihe uzumva ahiye bituruka ku kuntu akomeye hari abakomeye gahoro hari abakomeye cyane sinzi kugura amateke ubwo uriho ngo ubwoko bumwe amwe yasaye ayandi ntago arashya neza so nshyizemo ibishyimbo ngiye kuyareka biri ahangaha hari uburyo bubiri ushobora kuyareka agashya amara gushya ukayarura ukayarya gutyo kinyarwanda ukanywesha ikivuguto cyangwa se ukayafata gutya ukayakaranga n'ubuto n'igitunguru ngiye nyakunda karanze uko ushaka ariko uzabikora ushobojwe ngiye nkunda karanze namara gushya neza ubundi ageretse ngiye kuyatogosa nk'indi minota nk'itanu ibishyimbo bijyeho neza ubundi mpite nyakaranga ubundi ndishye ikivuguto cyangwa na kavoka tugiyokata rero ibitunguru nakoresha igitunguru kimwe mfite na tungurusumu wayishiramo ariko ibitunguru byinshi biraryoha cyane muri ibi ngibi nta bintu byinshi ndi bukoreshe muri ibyo kurya tugomba kubirya biri naturele kabisa reka rero dukarange kuko ndabona amateke yanjye yahiye kankwira ukuntu bikaranga ugenda rero ucishamo gutya kugira ngo bidashirira munsi ndizera yahiye ndabona bisa nk'aho byafashe noneho reka tuzimye dukarange ndabanza mbiminine ubundi mbone gukaranga none ndabishoboye ndabishoboye none ndabishoboye ikinyarwanda ndi kukimenya kose tuzabirwa igifaransa tuberwe n'ikinyarwanda koko ni uko mfite umuntu nkosora uri iruhande rwanjye mbwira ngo bavuga gutya sister oke rero aya masafuriya arangura ku minina ahubwo mfata cya kirushe cya kifiriti akaba ari cyo nkoresha kenshi iyo ariyo natekeyemo wawu byahinduye akabara neza cyane nk'uko niba mbishaka shiremo urabona ukuntu rero iyo bimeze gutya nibwo biba biryoshye utabigeretseho n'ikibazo amavuta rero bimera nk'imvange ngewe nkunda birimo amavuta menshi tuvuge uzashyiramo ibiyiko bitatu mu biro bibiri nkunda birimo amavuta menshi rwose kuko n'imvange zikunda zirimo amavuta menshi zitarimo amavuta menshi n'ibitunguru byinshi ntabwo nakumva biryoshye aho rwose niko bimeze amavuta sinjya nkunda ngashya cyane kirabura cyo kumva ko isafuriya yashyushye ibitunguru nakase kimwe mbona ni gikeya nongeraho n'icya kabiri nivuga ngo rero nashyizemo ibitunguru bibiri ndabikaranga ubone ko byahumuye ariko ntibishirire nkunda rero ngewe dutunguru umuntu yongeyemo
akunya ariko kubera ko umunyu nashaka kongeramo ahubwo ndashiramo aroma aroma niyo iryo hakurushaho ndashiramo na ka black pepper ngiye nacyo ntajya shiramo black pepper sinzi niba ari ubusazi bwanjye ariko black pepper mbona washaka kumva guye yaye mu kintu cyari cyo cyose ntete ubwo rero mbona ibitunguru bisa nk'ibihiye ndo ngiye gushiramo amateke yose mbere yo kugaragura rero ndasimbiza ahubwo nibwo bikora neza ntago nirwa ngaragura ngenda akomeza ngasimbiza simbiza ko biraza kuryohara tambaro kanjye ni gatoya karakare kuntwika okay voilà ndabireka gutya ukarero gakeya kugira ngo ya mavuta cya gitunguru kijyemo neza bihure bihwane ubundi nige neza uyu munsi ntabwo nikoraho kapfundikire gahoro pfundikire ndeke nyine ka ya mavuta akorane neza bihure bihwane mureke mabwiza ukuri muri kubona ukuntu natekere ndi kureba neza ubu noneho nibwo njya gucisha amakantu kugira ngo ubundi ko nashimbije iminota itanu irashize oh la la ndahishije rero mana ngiye kurya neza uyu munsi cyahiye mana we mbega amateke aryoshye wow byahiye sandishimye sista tunye njya amateke n'ukuri yagize neza bari baranshuze sha ntabizi oh reka mwaze nshimi ntege kujya ntanasize kwirukonona ndi excited reka mwaze nshimi imana ama amafunguro ubundi mbone gutesting amen muzukwari njya nshyiraho n'urusenda njya nshyiraho urusenda ku mateke ariko ini shyushyu ngiye kunywesha oh mana we biraryoshye uzashyiramo black pepper uzambwira sha biraryoshye uzateka amateke gutya uzambeke ngashaka waho waguza amateke meza nabanje kubona yandi yahiye cyane nyakuramo ndareka yandi nayo arashya agera ku rugero rwiza numva nkunze kugira ngo nyine yose aze kuza gushyira rimwe yose arahiye ameze neza ariko nawe bishye pe amateke nene arahombye bwayisi siko bayita rano bari bwayisi ngo bwayisi araryoha cyane cyane kambashimire babwira ngo mukomeze mukore like mukore subscribe ndabakunda cyane wateukaga ukayarya yonyine atogosheje uzihanganiye akarange rimwe uzambwira niwe yakarangaga arimo igitunguru gusa uzashiremo ka black pepper cyangwa ushiremo ka aroma uzambwira ukuntu zabimeze bizagira gu yindi idasanzwe reka mbashimire mwakoze kubana nanjye mukomeze mukore like mukore subscribe turashaka 100,000 dufite harabura 30,000 mubishyireho kwezi kumwe byashoboka
mirongo itatu mu kwezi kumwe mujyeho mujyeho ubundi turebe ko twagera gute twahitinga target muri uyu mwaka mumfashe nukore umwaka wose naravuze ngo ndashaka 100,000 hari uri 130,000 mu kwezi kumwe sinzi mwahita muza mugashyiraho wowe niba utarakora subscribe ihangane ukore subscribe ubundi turebe ko twahitinga target mumfashe nukuri ndabakunda cyane dusubira ubutaha cyawe cyawe bizumwa bye.